I don't want peace. I want problems always. Akumva nkubwire waziba. Reka mbwire Sata, reka mbwire. Basi reka twumvikane, mwumvikane nani ubu nawe njye ntabwo mpari, ugomba kuba uhari. Ubushize wanywaye abakiriya bose urabatwara, umunsi ninjye nawe. Ye urinda uva ugiye gutwara abakiriya, abanza urebe n'igare ufite byose. Igare ryanjye nirishya. Abanza urebe kano kantu kariho. Yewe mbatwara neza nyine, mbamurikira, urukumva namba noneho niyo nakubise muri lunettes zanjye nabarangiye. Lunettes zawe ubushize ni watwaye umusore nari mu bitaro kwa muganga, bavuga ngo nyabagabo yavuyemo ngo bamushyiremo nyababyeyi. Urimo Ese Sata. niba si ibyo gihe birandeba, niba cyaragiyeho nabi nkagikubita hasi, njye ibyo ntabwo bindeba. Umunsi ndakomfurima abakiriya mbashyiremo chronique, mbabwire ko wowe udashoboye igare, ibyo uri bubatware. 300 yaba baba nibyo mba nkubwira, urara mu muhanda. Ahubwo dore umukiriya babiri. Ni babiri. Bariya ni Bariya abandi. ndabatwara, ndagukubita. Urimo Sata. Bariya ndabatwara man, bariya ndabatwara. Buri ngo reka noneho tubyihorere. Abakiriya Abakiriya, abakiriya, abakiriya. Kandi wakagabo abakiriya. Reka nkubwire wakagabo, nakubwiye ngo abakiriya bose baba ari abanyu. Wamushaza abakiriya nawe. Ko muri kurwana muri gupfa iki? Mungeze hano ruguru. Tugende, tugende. Aka kangaka se narakubwiye hata njye nisenya, uri kujya hejuru. Ngiye muri gare Nyabugogo, niho ngiye. Ni hari aho ni senyisa zonyine. Ava cyakirishe cyakirima ari tugende boss, ni desa, ni desa twagiye. Desa kuri wabaye ikigo ryari abatugiraho. Ye ibyo ntabwo bindeba, pfa kuba ari amafaranga boss, twagenda. Nzabwira umuyobozi wo muri koperative ko umanura ibiciro bigatuma tubura amafaranga. Ye mba ari kwishakira amafaranga bro, ye nukaza umbwira ngo umuyobozi nzamuha 5 ubundi agenda. Rata njye ndakunda kujyana ry'itanu. Cyakirema rema ukubera ikigo isa nkani twagenda. Apfa nyijyanira n'ubundi. Cyarasa nyine vuba vuba. Kandi ibikira byo muri iyi minsi ntabwo byumva. Ihute, icara. Nicaye. Twagiye. Okay, noneho genda ubangure. Igiceri cya senkani, uzi ko muhungu ari ikigo. Rata mabuja jyewe twigendere, rata ni senyisa njye yewe. Aha ntiwikanze ko igare ryawe ari imodoka? Iyi mugari ryanjye ntabwo ari imodoka, ariko ni imodoka mu buryo bw'iryawe. Iyo ngutwaye ugezeyo n'umutima mwiza, nta kantu k'akabazo na kamwe ugira. Senkani twagenda. Maneko, please. Ako mabuja senkani koko, igiceri cya senkani basi gira deza. Okay, narebe nimba utayemeye, reka negereze uwa mbere aza njyana. Mabuja nta kibazo, niba senkani wemeye kuyama nta kibazo, ndayemera jyewe. Mabuja 15 twagenda. I don't want peace. I want problems always. Bakiriya beza, ni karibu, ni karibu, genda kujyana nkakugezayo. Ndabona tugomba se nyine, dore nitwe dutuma bagakura. Reka mbwire Sata. Kugera i Nyanza nangahe? Nyanza ni amafaranga 700 yonyine ku muntu, ndabashyiraho mwese icyarimwe, ubwo ni 1400. Reka urayemera se? Mabuja 500 rwose ni make, byibura agira 600. Oya, sensa niyo dufite yonyine. Okay, ubwo mwese ni 1000. Yego. Okay, ngaho nta kibazo mwajyaho. Mwe muretse nahageze, iry'itanu twagiye, iry'itanu mwicareho, mwicare mugire he? I Nyanza. Nyanza, mwicareho, ni iry'itanu ryonyine rwose, mwicareho tugende. Reka mbwire Sata, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Maze bite bose? Niba neza musaza. Ko naho ngiye i Remera se? Nanjye ndi mu kazi meze neza, ndi mu kazi, ndi tayari. Ehe. I Remera. Remera. Remera buriya tuhagendera 800. Yaguha 500. 500, iragira 650. Ndayagabanyije nyagize 400. 400 nawe rwose uba urimo uragabanya amafaranga, urabona igare ryanjye bimeze neza, ngiye nkugeze amahoro. Senye sabasi wavuze mbere, njyewe nta kibazo, tugende, ndayemera. Okay, nta kibazo, reka tugende. Asigaye ryanjye ko ritagenda ra ryanjye rya. Veni niyo turi kugira i Remera, tugende. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko hanyuma nkashaka kubaza, reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power.